Ese nasohokanye ibirenge, amajinda y'amashaje, amajinda y'amashaje. Niko Katarina we, Katarina wakapfa. Nagize amajinda nsohokana ibirenge. Nese inkweto zishyize hehe? Reba ku gitanda aho ngaho. Urandambiye, umbwira ngo nkuzane inkweto uzoza wambaye ibirenge. Naje kumutara. Umugore jambo mama neza. Umake. Ati akatanze usohotse mu nzu utambaye inkweto, bigenze gute? Urwaye nose, urwaye intoki? Ujima ucamoka. Umva, mbabarira, ambara ngizi naziguhaye. Yishwanyore by'amaturumye. Namaze usohotse mu nzu utambaye inkweto, uwo ungena umukozi wawe aho ngaho ujye utuma abana bawe. Umugore mwiza urakoze. Tuma abana bawe. Ncanira agatembe n'akabongo. Ngo mbabarira, mbabarira. Ncanira agatembe. Ndakwiyamye, tuma abana bawe, mbabarira. Kugereshake natoraguye. Kamasha kamasha naka. Kosha umuranga isaha ntabwo uboneka ari amasaha ya urabizi neza. Reka sha, uriya ari umuyobozi, reka mari nguyu ni umuyobozi, reka umuyobozi mumurekure. Icara hasi, wicara hasi mwabimaye wowe mwebwe muge iyi nkoko muyikuye. Iyi nkoko ni iyacu. Ni iyanyu? Ni iyacu, iyi nkoko ni iyacu. Iyi nkoko tuyikuye mu rugo. Mu rugo rwawe? Mu rugo turazorora. Yo iswa ninde hari? Papa ni Karabudiya. Karibu Karabudiyani, Karabudiyani ndabizi da, ni umukire, ndabizi ni umukire, ariko Oya, ni umukire. Ariko rero ibintu byo kubyukira kuri uyu muhanda ntabwo aba ari byo. Dore ubu ngubu turi saa ingahe? Watwe tuba turakora. Muri wowe wiva ku itanda, wowe nagiye ningaruka nkongera kubasanga ahangaha nsanga ibiteye saa 1. Saa 1 abandi baba bari mu kazi, nawe mwebwe mwicaye ku muhanda. Usanga mwongeye kubasanga ahangaha mbasanze mwicaye ahangaha mwicaye, nzabajyana taranzi. Ntabwo tuzongera bose. Nagaruka nje kubaganira. Ase mwana, iyi nkoko uriya muyobozi abonye ubu ngubu baratwica. Uriya muyobozi n'ibikigo atari muzi. Shamana, uriya ni umuyobozi w'akagari, kandi inkoko naho tuyikuye, kandi nta n'inkoko iruka wawe. Bane baradufunga. Sha, nta kintu baradukora wawe. Twayimushubije inkoko ko Nawe nta baratwica. kuntu wese Mana urabona we. umuntu yamugeraho gute mwa? Twari dusubiye muri gereza mwana, nta n'icyumweru gishize. Ntabwo. Baratwica mwana we. Ati sha apu, ati se iyi nkoko batuwutwaye imusubiza, ati n'ubundi abwo atugezeho marayika nanga se ko tuvuye tarasi. Ntabwo ubizi wowe, inkoko y'abandi bakagufunga. Mani ntabwo, mani nta nkoko iruka ubusa. Yewe yewe. Kanti. Urambaza iki? Urambaza? Kanti. Urambaza iki? Urambuye. Uvuye kuki? Ibyo bitwi byawe tumva njye simba mbishaka. Mbwira icyo umpamagariye. Watwiraheneye urambwiye. Ibyo bitwi byawe bitumva ntabyumva, mbwira. None se tuti ibijwi ni iby'inka ni iby'imvubu? Byaba ari iby'ingurube, byaba ari iby'inka. Rero wacana. Bireba. Niyo ufite nk'ay'ihene bityo biguruka. Reka mbaze nkubwire. Mbwira vuba ni Gera no kubyara ntabwo wabyara. Ibyo birakureba. Ndavuje ngo uje mu nzu uzane intebe nicare. Je mu nzu uzane intebe nicare. Hano ndi karyasi. Ndavuje ngo uje mu nzu uzane intebe nicare. Izi ngo zaraje. Gira vuba. Ko mugiye kuranjura imyaka 95 ntabwo nakujijura. Abana, mwese mbabwire. Mwese mumeze gute? Mumeze gute? Musawa akabebe bameze neza. Mbese nta musore mwiza hariya. Nyine umusore mwiza w'umugabo mwiza. Imyaka afite ugiye kuzashurwa. Ariko iki cyangwa mba nambaye nicyo kuzana izi ntebe. Ubwo ni ugusaza kwawe nyine ibyo wikora. Papa, ko mbona witonganya ubaye iki? Nyamira mwana wanjye. Karame. Kimpaye mama. Ihangane. Oraje. Kiriya cyana cyanjye. Papa, jya ubihora rwose niko bameze papa. Shasha kugira gutya, kugira gutya. Ihangane, jya wihangana niko bimeze rwose, jya wihangana. Uriya mwana wanjye. Mama nari wowe uzambera umwana muzima. Nokira ngo ni icya Ketiya ni icya nyina. Rwa rutoki rwanjye noneho. Niko jyame. Uko gishagira ngo ni nyina neza neza. Ibyisho wagira ngo ni inturumbuci. Ubu inkweto ndacyajambaye. Icyo se kirarizwa n'iki? Jamila, Jamila, icyo kigoryi kirigurizwa n'iki? Ni wowe kigoryi wa maheru. Mama, uzi ahantu yagiye? Banza unsubize. Byakumara urwo ruhu. Nsubiza, mama ari Ubu njimanike. Mama ari he? Jamila mwana wanjye byiha ubu njimanike. Ko nigendere. Uzi ahantu hari igiti cyiza? Ako keti rwagiye rureka Ariko wembe ndakwiyamye. mbabarira. None se njya mubwira asanze Keti fungura Oya, ariko maheru. ibyo ntabwo Ako rero mbyumva. musaza. Siso, niba ari Ni umusaza papa. ntabwo ari papa njyewe waba ari. Kandi keti ibyo wigira. Musawa akabebe bameze neza. Mbese nta musore mwiza hariya. Nyine umusore mwiza w'inigana umusore nyine w'imibiri yombi mwiza ntabwo mumuzi se? Ntabwo tumuzi. Barashe Gatari. Gatari. Nkawe umubaza itakwiye. Ye. Nawe ngo winsamagiriza ubwonko. Ndahuze. Ejo yiyamye, ejo ndakubwiye. Wambara ukamba hejuru unsambanyiriza ubwonko. Ariko ibyo byose barakavuga, ibyo byose barubutukana. Urashaje cyangwa se intoki wagira Ubu narashaje. Wajya kuzana inkumi. Ndahuze winsakuza. None se ahubwo ni ko mvuye mu kiraro abashanje b'inyana eshatu izindi ebyiri zagiye he? Ese birakureba nazigurishije. Inyana zanjye ntabwo bindeba. Wowe se uri Ahubwo ubu ubu nzigera. Ubu inyana zanjye, inyana zose waziriye. Umukobwa wawe kugaho igiti arakwerekaho igiti kiri. Zose waziriye. Naziriye se. Uyu munsi ndakubambura. Uyu munsi ndaguhitana. Uyu munsi ntabwo uri buhite. Nifitiye stress kandi fasha uyu mwana. Kano kagabo ndakubita. Ufashe umwana Fasha. ukambara. Ubundi urashaka iki? Ndashaka inyana zanjye. Urashaka inka. Urazahirira. Ndashaka inyana zanjye. Nkoresha. Ariko uyu munsi ntabwo uri bunye. Byagenze bite? Uyu musaza araje ashaka kumbangamira. Ngo arashaka inyana ze. Ubu nishe umuntu. Ndamukubita. Ubu nzigira Hari izo wahirira. Oya, oya, nta Hari izo wahirira. bikemura ibibazo muri Reka nkubwire. muri gupfa gatari. Murimo murapfa. Nta nka wahirira. Papa, habaye iki? Nta nka wahirira. Habaye iki? Dore mwana wanjye. Dore mwana wanjye. Icyo nakubwiraga. Uru rugore rwarananiye. Yarakunaniye gute? Yewe nari mfite inyana eshanu bushyira. Ese abimubwira yicaye yicaye nanakuranga yicaye nakubwira wicaye. Agira ngo gifite umutima w'abantu kandi ari None se izo inyamaswa. nka muzehe yazigurishije utabizi? Inyana zijanye yazigurishije. Yicarire. Mbese Nazimubajije yarampaye mama. Nyine icishe bugufi wowe na muzehe, murebe ukuntu Uragishobora? Cyarananiranye. Yunga naza niyunga nawe. Inyana zanjye uraziye. Ariko n'ubundi nyine rimwe nari ngiyemo mu bijyanye n'ikibira. Amagambo y'abagore, ikirayo kirabyibagiwe. Uko nanze guca ku rugo. Ndaje ejo bundi, ariko twenda kugabana. Twenda kugabana. Tuza amafaranga y'inka zawe. Mvuye ubworo. Ayo macina yawe. Aya mafaranga yawe y'inka zawe. Yaje inka zaramvu. Ngiye gufata mu Ndavuze ngo nonaha mpereze inka zawe. Ariko ntabwo nzongera kuzahirira, niba nzahirira nazigurisha ntuhende. Ntabwo nzongera. Ubu se ufite imbaraga zo kuzahirira? Nzazahirira Sawa, inyana zawe. tuza rero amafaranga yawe. Nzahirira inyana zawe. Kandi unsanganyiriza ubwonko. Nzahirira inyana zawe. Amafaranga nzayaguha ejo bundi nafashe mu kimwe. Ubushe koko mara yawe. Reka nicare no mu nzu nguhunge kuko urusaku rwawe rurandambiye. Umukamasha nzapfa koko. Ariko ubundi Jamila mwana wanjye ari heka iwe. Iwe twumvikana. Papa, kuri Ejo ishuri haguha mwana wa. Icara aho. Imeze bite? Ubujanyana. Nyoko yagurishije imwe ebyiri. Ubuje uracyagiye ku ishuri. Ahubwo papa kuko None kuriya ni nyoko ahubwo ameze nk'impyisi. Ahubwo papa tuzabagenza ute? Nta kundi, ariko na ziriya eshatu ndazigurisha ariko ujya ku ishuri sha. Hari igihe uzandengera, hari igihe uzandengera. Gusa ariko jya uba hafi. Papa nzakumva, nzakugenza neza. Mama nturangara ndashaka ati ha nigera mu nzu shahu ndabona ibintu byahangaha bikaze. Jamila aramegera ariko Kate wambabariye koko, urabona ndi kwisomera, ejo dufite tesite kuko wagiye umbabarira. Mbabarira niyishyure, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Kamwitereza sitori gusa, ibyo tubireke. Ntabwo Niba mbishaka, uzaba mbabarira. perezida ntabwo mbizi nyine tu perezida w'umugore ntawe nigeze ariko se nyine kambwira. Dore sheri, Reba. ariko nubwo uri kumbwira nta nubwo witayeho man, ntabwo witayeho. Ntabwo unyitayeho. Ntabwo witayeho. Se umva mwari mukuru wanjye byo kwiga njye nabitewe mu bwose wabonye ishyamba shera bariho. Sheri? Bate? Sheri, sheri ni ibiki? Ntabwo byumva. Ntabwo mbizi rwose. Nyine kamwereke maze usobanuze nyuma. Reba agapishisha sigateye inshuti neza, ntabwo ari sinapu. Mbabara rwose, ibyo bihungu rwose ubu nzanira hano ntabwo mba mbishaka. Njye Aka nahisemo ntabwo ari kwiga, keza. nibyo byonyine nahisemo byonyine gusa, nta kindi kiba mu mutwe wawe. Ketia mukobwa wanjye ese kujya aba yarakaye nka se biba byagenze none uzi ibintu siko nkoreye aha wakira umva muhorana n'umukobwa iyo ngiyo. Izo nizo mba cyane. Ahubwo ma nimugoroba Mama, bari iyo ngiyo mubona ari gutera zikirana. Dade muramubeshyera rwose, ibyo bintu Mwaje ntabwo mwibonera aha ari kumwe. Ntabwo nabyemera Ubu rwose. Nimugoroba nibagiwe kwaka fone ngo mutimbagurane ukavuna umugongo. Afite umugabo ari gutereta. Ese mama yabyemeraga ko Nawe uretse uraza kubona wumeze nka siko barangabeshya. Mami ngo ari kwiga. Azahirwa Umukobwa ni iki? Ni iki? Azahirwa n'iki? Mama rero namugira koko se wajya ungira inama? Reba inama nzima rero, none ko siko yagiye mu buraya uzahirwa n'iki? Amafaranga agiye kuyatanga ayahereze abandi bagore, uzajya gute? Iboneshere azajya anywa. Umukobwa wanjye utagira ngo byanshimishe nubwo ubona bimeze gutya. Nari narabuze ahantu mpera muhonda. Ndamuvunagura mpaka rirenge. Ubwo mama ibyo bintu wabikora. Biriya bintu ntabwo ari sawa. None ko amafaranga agiye kuyamara yatanga mu ndaya se? Kuba yatangiye Ya mama, umugongo ki se di? Nanjye yarananiye afite umugongo se? Ndamuvuna. Mama umva nyine. Ndabyemera mbibonye nibwo Uretse akanya nawe urabibona. Ndabibona nyine ndaje ndebe. Ukavune. Niyo urabuze ahantu muhera. Bari kwiranga ubwo ba nyirayo bashobora kunyura bakayibona kandi bitari sawa. Mwana kakamara umuntu mwana yagatsindiye ubuyana yakwangiye. Nyamara bakanyura bakakajyana. Mwana umuntu yaba yagapangiye ngo bakajyana umuntu arakananga arakarangara. Wabimenya nyirabyo aramutse akunyuze akakubona ibyo Mwana ntabwo twabura ukuntu tumubwira. Sawa. Yakubona akabura ubwigenge. Tugahita tumurya mbusha. Yemwe mahano. Ati. Komera cyane mwana wanjye. Ntabwo nanjye bisobanukiwe. We yaboneye amafaranga. Amafaranga yakuye buriya turaje urebe. Ndebe nyine. Amafaranga ageze ntabwo wowe nuko wigize ushinzwe. Mashari, amafaranga niho wayamariye. Niho wayamariye, niho wayamariye, niho wayamariye. Wagisaza umugongo se. Wewe wajya gutera tutera tubuze. Ariko rero ni ihoho mwana. Kuko bashaka mama ni ihoho. Tugashaka bajanjije. Mwana umuntu arayijyana bwite. Ko numva se ko waba wikoze iminsi myinshi cyane ese sheri ko mwicyaha ngaha. Ibyo turimo umuntu yari kugira yari ari kuruhuka. Mwari muri kuruhuka gusa ko hari wambwiye ngo turahura kuki watinze koko mama? Oya nari giye guhita nkaba nkahita Reba dore ariko reba igihe Oya igihe kiracyahari. Nyine se sheri rwose ujya utebuka rwose si Oya ariko ubona nta kibazo nabi ntabwo se urajya mu nda nta kibazo. Mama icyo Oya ariko n'ubundi ntabwo ubwo wakora wambaye neza. Rero mu rugo nta kindi ndabona mwarabe. Gusa umbaze wambwiye ngo nze nkurebe noneho dore noneho nzi utana karasukira ngenda numva rwose uri no kunindira Oya iba. ndagushyira wowe. Ese ubundi wari uri mu biki? Wari uri mu biki? Yewe yewe yewe. Komera muzehe. Burya uri umuntu bwa. Mbonye ari nk'ikiho yiruka. Kuri kuwuca mu maso. Hajya. Niho wicwa nde mama. Ntabwo uri kunyibuka. Atwara ahuriye mu bukwe ntari mu kiriyo niyo. Kuwuca mu maso. N'igihe twari turi mu nteko y'abaturage muzehe. Ndakwibutsa niwe wambujije kurira ibikoko. Njyewe Uracyagira amahane. Ahubwo wowe uracyajya ibikoko cyane. Kareka noneho wa mugore yarashaje byararangiye. Arikoze hirya akikoza hirya reka kumuca amabuno cyo. Ubu yarananiye. Ngo n'akakobwa ngo ni ketiya. Ubanjije kumuce. Ari wose kandi wari warananiranye. Ubanjije kumuce inka zanjye barazimaye. Ihene barazimaze ibitoki bagurisha buri munsi. Ubushinge bwagera aha ngaha dore barambambuye. Itambitse mu mubyimba. Ubusanzwe ariko nta mugongo wagiraga ni ukubera iki? Uri utembereshe mwana wanjye. Nakomezaga hano imbere. Hariya ruguru nanjye hari umupfakazi. Nari ngiye guha ubufasha. Buriya nubwo nshaje ngira ubuntu. Cyangwa ni icyo baguhora muzehe. Oya ni ukumufasha ubundi ibintu bikarangira. Mwiriwe mwiriwe. Mwiriwe guteka. Urakiratana mberera. Oya ntabwo nakora iryo kosa se nakwirata gute bigenze bite? Mbona sinzi ukuntu witwaye. Se ubundi ku rutonde rw'abantu bataratanga mituweli kuriyo kandi nzi neza ko utayabuze byatewe n'iki? Uko mbyibutse muyobozi ndabizirikana ariko ubu tuvugana kanze mu kanya ndaza kureba ukuntu mbigenza. Mu kanya? Urabona Mu kanya nta tugiye kintu kuverisa. hariya. Mu kanya Mbabarira utangiza abantu. Dore hariya hari urabona ko haje abashyitsi. Ahubwo ubu ugiye turi buvugane mu kanya. Ndahita nguhamagara, mfite namba yawe Urakomeje, rwose. urakomeje na n'ubu. Mbabara rwose, ndahita nguhamagara, turekere abavuga batagira n'utwenge. Mba rero nkubwire. Ndakumva. Uyu munsi ni uwa mbere n'uwa nyuma. Ndabyumva, ariko waretse kuneza abantu, wambabarira. Mbabara, dore umushyitsi Uretse hariya, sawa. dore ahantu hahingutse. Yewe ni Wivugana cyane, dore ageze hariya, dore nguriya hariya. Wiyubahiriza amategeko ya leta. Ndabyumva rwose, urakoze rwose, mbabarira. Abantu ni ababaye bati ubundi mundarizwa amafaranga y'ikode, nta kiriya nacyo kikaza kikanyaka amafaranga ya mituweli. Nzabigenza nigire mu mujyi, bigende bite? Baho. N'agahinda ni Oh. Muzehe! Shoriya, shoriya. Yewe, wagira ngo wabuze akababaro mfite, muzehe nkunda we. Uraho neza. Uraho muzehe. Oh. Koko ntabwo uzumbura koko. Mbega imbavu, mbega imbavu, mbega imbavu. Ako kumubira we waza. Dore manzi umpereje ako kabando. Weguka neza muze, nawe ngukumbuye. Nkoneshe izo mbavu ni izawe. Ariko mana yanjye, uzi ko nawe ngukumbuye. Ureke cyangwa se nagira ngo ni ibishokoro. Ziracyariho, ntabwo zikira kubwo nkubonye, wenda urasiga uzirema. Ndatangira kumushimashima injara. Ariko wampaye n'akabizu ko nanjye. Akabiju se hajya, akabiju ni ibiki? Oya, kazi mbikwereke. Akabiju ni ibiki se? Wambura ukama akabizu. None se ahubwo nakibagiwe. No basi. Akabiju kanshiranye. Kagushiranye. Kanshiranye. Muragenda Muragendanye tugende bukeya. nkakwereke, mura tugende gucara. Ahubwo rero kugushura rero nahuye na wa muyobozi, arambwiye ngo ndi kujya hehe, umbwira ko ngiye gufasha umuntu imbere. Umuyobozi. Ndagira ngo nawe tugende uhita witegura. Umuyobozi, umva, Sibyo? Ni mituweli. Ibintu bigende. Erikire, zana intebe muzehe yicare. Ujya she. Yego. Turi umuntu mubana hano. Igihe hari umwana tubana hano umfasha nyine mu rugo, urabona ndara njyenyine, nkibera njyenyine. Ariko rero ugira umutume hariya hepfo kugira ngo tubone akanya. Tubone akanya. Imana. Ariko burya rero nari nkukumbuye cyane. Byihoreye shahu, kiracugura tubana. Oh. Mana niyanjye ntebe. Kiracugura tubana. Ariko shahu ufite imbavu ziringaniye. Ariko buriya none se cyagiye wari warankoreye Dore mu umuti, gihe nta kibazo nari mfite. Ndayicara hano mama. Ariko Yicara muzehe shahu. nkunda we, ndagukunda pe. Kano kantu se karimo itabi? Uriya abashore bubayeho neza. Yego. Umva shahu, ariko Ese biriya icara bikobwa neza. Ese buriya biriya bikobwa ntibizanye? Ihenge kuri kwiyicarira, uri kuyicaraho. Amarenga, ariko n'ubundi murusha ibiro. Kiranga. Aho ngeze ubu ningiye gusigaza. Wasanga arwaye n'ibisida utamenya, icara aho ngaho. Cyana. Yewe do, nta mugongo gafite, icara aha ngaha. Afite se kubera iki? Uyu mwana, uyu muzehe, uzi ko namukunze utaranabaho wowe. Uwo mwana Wowe twabanye ntakurakaje. ntaranakubyara. Ese ko nawe tubana aha ngaha? Bana niko bamera. Ubu ni umugabo wa kangahe? Umugabo munini bakubajije, uyu mugabo uzi ko ari we wamfashije kukurera. Niwe mbona atamubonye se? Ntabwo wamubonye ko wari ukiri muto, ntabwo yaherukaga kuza hano, ariko ujye umwubaha, niwe mugabo. Nzajya mwubaha kuko dore kagiye no gupfa. Agiye gupfa, ariko yarakureze, ntari buzamushyingura. Mu kanya wari ukicaye kera. Ah, ibyo ntabwo mbishaka, uba ugiye rwose wa mwana, kuki Agasaza uzapfa. usigaye utacyubaha? Ni ukubera iki? Muzehe nkunda, ndambwira amakuru yawe. Shahu. Bana ndakwemera. Uriya. Ba bana bawe se bangana gute? Abana banjye rero, nubwo harimo wenda kumpa mama. Gatarina se wewe W'imbwa nawe wari ubonye y'ishyano. umuriro wirahura. Imbwa y'ishyano. Nibwo wamenye ko ari ishyano se? Noneho muri iyi minsi. Maze afite n'agakobwa hariya. Noneho muri iyi minsi. Ubu ndaje. Oya, ibyanga ntabwo bigomba shahu. Ingegeri nkubita bajya biyubakira bayubakira. Ugiye he?